is what it is, bano bacu, bano beza, bano dukunda, mbanje kubasuhuza mwese aho muri. Reka mbabyire ikintu kimwe. Hari abari mu Rwanda, i Burundi, Congo, Tanzania, n'abari hanze ya Afrika. Abantu muri za Montreal, abantu muri za Washington DC, abantu mwese muri aho turabasuhuje cyane kandi turabakunda. Wa musore wanyu aka Brahma Magagari. Iyi ikaba ari Rifa TV show. Wowe aribwo bwa mbere ukiguye kuri kino kiganiro, banza ukande subscribe. Turabakunda cyane. Njyewe nkunda abantu bakora like, share and comment zabo. Nukuri muri abantu beza kandi mukomeje kudutera imbaraga. Njyewe nkuko bisanzwe ni Brahma, ubu tukaba turi muri cya kiganiro bita Think About It. Yes, so iruhande rwanjye mubibonye ndi kumwe n'umumama mwiza, umubyeyi. Oya ntago narigiye kuvuga ijambo ariko mbaye mbaretse kwanza. So banzo basuhuze kwanza. Hello guys, ndabashuhuje cyane. Dusanzwe tuganira kuri Rifa TV show, muranzi cyane. Haje umusore wanyu rero ngo yitwa Magagari. Reka turebe iki natuzaniye. Mukomere cyane, ndabakunda cyane kandi murabizi. Mwami Imana nabane namwe aho muherereye hose. Reka musubize iyi ndangurura amajwi. Ntago navuze kubakuzi, kubatakuzi. Umuntu aribwo bwa mbere ukigwa kuri iyi video arashaka kukumenya. Ni mama muri Rifa TV show, nitwa Mama Fabrice. Mwamumvishije uwo akaba ari Mama Fabrice. So akaba rero tugiye gukorana ikiganiro cy'uyu munsi cyitwa Think About It. Ari ikintu kintunguye cyane, topic nari nateguye niyo akomojeho akajambo kanyuma sorejeho kajyanye na topic. Ntago nakwibagira topic nateguye. So mbere yuko dutangira ikiganiro, banza kwanza ugira icyo ubyira abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abantu bakomeje kudukurikirana kuri Rifa TV, byibuze iminota 2 ugira ikintu babyira, then twinjire mu kiganiro nyirizina. Barabizi ikintu nkunda kuvuga cyane, bazi ko abantu mbasengera, turabasabira abantu bameze nabi, abantu bumva mu mubiri wabo hatagenda neza, nta buzima, nta mahoro, tukabasengera kuri Rifa TV show. Tujya dusengera n'abarwayi bagakira. Ariko abantu bameze nabi, abatameze neza, abantu bose bumva mu mubiri wabo bitagenda neza, abantu tujya tubasabira bakamera neza. Muri Rifa TV show dusengera abantu bamerewe nabi bakamererwa neza. Ariko mu minsi iri imbere nzababwira kandi kantu tuzadukora. Ntago byoroshe kuri Rifa TV show. Uwo ari bwo bwa mbere ukigeze hano kuri iyi video, nakugiye ati kanda subscribe ukande kukazogira kugira buri video tuzajya dukora uzajya ugetinga notification, bitabaye ngombwa ngo kujya gusacinga. Mwabyumvishije, iyi bayita notification. Yisingeraho bara uploadings. Ariko ndabona even no kuri YouTube yacu kuri live, ndabona abantu bari kuri live comment bakomeje kutwandikira, ariko turaza gusoma message nyuma nta kibazo. Reka tubanze dutangire ikiganiro nyirizina. Show ni Mr Vibes, murabizi ngiye kwinjira muri vibes zanjye nk'ibisanzwe. So topic y'uyu munsi iravuga ati why God in our life. Kubera iki Imana mu buzima bwacu. Kandi urumva we yakomeje gukomoza ku kantu kavuga kugirirwa neza, gusengerwa ibiki. So agiye kutubwira mu magambo make cyangwa se mu magambo arambuye, umwanya uko abyumva mu njyana ituje, atubwire kubera iki Imana mu buzima bwacu. Ese kuki dukeneye Imana? Ese kubera iki ubundi Imana kwanza, ubundi kuri twebwe what the means, bivuze iki Imana kuri twebwe mu buzima bwacu. So iyo niyo topic tugiye kuganiraho. Ni njyewe ni kubibaza nanga n'abafana mubyumve mudusubize. Tugiye kuganira njye nawe kugira bari kudukurikirana basobanukirwe cyangwa se bagira icyo biga kuri iyo topic. Kubera iki Imana mu buzima bwacu, ubyumva gute wowe? Imana nyine niyo ya mbere mu buzima. Ubundi baravuga ngo mbere na mbere Imana, ibindi bikaza nyuma. Ibyo ari byo byose mbere na mbere. Guys,
n'abantu bakora akazi, n'abantu bajya hehe, bajya hanze, bajya mu ndege, bajya mu modoka. Mbere na mbere mujya mubanza Imana. Mu gitondo ubyutse saa sita tugiye kurya, Imana niyo itugize niba mu buzima bwacu, niyo itubeshejeho. Narababwiye mbere ngo kubaho ni Kristo, no gupfa ni inyungu ku muntu wese ufite Kristo. Mama Alifa, ikibazo kiravuga ati kubera iki Imana? Turabizi ko tugomba mu gitondo kubyuka tugasenga, ibyo tugomba gukora byose tubanza Imana. None se ni kubera iki tugomba kubanza iyo Mana? Turashaka kumenya kwanza impamvu ishobora gutuma tugomba kubanza iyo Mana mu bintu byose mu buzima bwacu. Ntabwo ncitswe njyewe mfite uko mbyumva, turashaka nawe nk'umuntu uko byumva urayibwira abadukurikiye, kubera ko njyewe natwe abadukurikiye nababwiye mbere na mbere Imana. Siko ariko mbaza nyine kubera iki Imana? Impamvu turya ni kubera ko dusonza, sibyo? Kandi ntabwo utariye washonje urapfa, kuko hari ingaruka zo kuba utarya kubera ko wabanje gusonza, kubera ko washonje, kandi ntabwo wakenera kurya utabanje gusonza. So rero turakeneye kumenya kubera iki Imana mu buzima bwacu. Wowe nk'umuntu ufite experience mu bintu by'Imana, mu bintu bijyanye n'ivugabutumwa cyangwa se n'ibintu bijyanye n'inyigisho z'Imana, wewe utubwire kubera iki Imana mbere y'ibindi byose. guys, uyu musore wanjye rero ndimo kumubwira nkabona arashaka kuba neza kandi ntasobanuye. Nababwiye ari kumbaza ngo mumbare namwe mumfashe ngo kubera iki, nangwa muzaze kubivuga n'ibyo ndimo kuvuga atari byo, uretse kare buze kutubwira wenda ningumiza gutsindwa ngo kubera iki Imana. Yego, kubera iki Imana? Ubwo ntabwo twavuga ngo mbere na mbere Imana. Kubera iki Imana? Njyewe uko ndi bukubisobanura mbyumva, wenda naraza kubitubwira, ariko ashaka kuza gukotora nubwo arimo iyi topic ari we wayizanye. Ariko kubera iki? Why? God. Kubera iki Imana? Mu cyo kibazo namwe yambajije. Imana isumba ibintu byose, Imana niri hejuru ya byose, Imana niyigenga byose. Ubwo rero icyo nasubiza ari kunyunganira, sibyo? Niba wenda nubona bisobanuye nabi, unyunganire n'abandi badufashe. Imana niyo mugenga wa byose. Wow, that is good. So topic uburyo twayizamuye ndashaka kuza kuyivugaho, noneho tuze kuyicagagura mu bice bitandukanye kugira abari kudukurikirana bakunzi ba Rifa TV show baze gusobanukirwa no kuza kumva impamvu twahisemo topic ivuga ati why God in our life, kubera iki Imana mu buzima bwacu. So ikibazo nari nkubajije ni ikibazo kiri simple, sibyo? Impamvu tuvuga ati ngo kubera iki Imana mu buzima bwacu, kwanza mbere na mbere tugomba kumenya Imana ni iki, kuko hari abantu benshi usibye nabo twita ngo n'abapagani, even n'abakristo benshi batazi Imana icyo ari cyo. Bazi ngo Imana ngo iba mu ijuru bazi ngo Imana ngo niyo iri beyond ibintu byose. Yego niko biri, ariko kwanza ubundi first of all Imana ni iki? Imana ni urukundo, Imana ni umuremyi. Azi nk'uko uzi ko hari umuntu wafashe agakora telefone akayita Samsung cyangwa se akayita iPhone, ariwe wabaye mu createur wa mbere gukora telefone, wa muvumbuzi wa mbere waremye telefone. So rero Imana ni our creator, niyo yaturemye twebwe. Nk'uko umuntu wakoze telefone, umuntu wakoze ino ndangururamajwi turi gukoresha. So uyu wakoze iyi ndangururamajwi we ayizi cyane, aranayisobanukiwe cyane kurusha twebwe turi kwikoresha aka kanya.
bivuze ko natwe abantu dushobora kuba tuzi ko twiyizi ariko ntabwo twiyizi kuruta uko Imana ituzi. Ariko ikibazo ni twebwe tuzi Imana cyangwa se uwakoze iyi ndangururamajwi tumuzi bingana iki, cyangwa se iyi ndangururamajwi iyo iramuzi uwayikoze. uri kumva? So Imana mbere na mbere niyo yaremye Adamu, iramurema, imugira veso, imugira isoko ryo kubaho, kuko niwe baho. Siko Bibiliya ibivuga, niwe baho kuko ijambo rye rirarema. Kuvuga kwe ni our creator. So rero kuba ari we our creator, nyiri gukora iyi ndangururamajwi hari ibyo yayigeneye kugira ikoreshwe. Yavuze ati iyi ndangururamajwi igomba kuba ifite iyi eponge kugira amajwi yinjire, ibintu by'imiyaga bitajya mu majwi turi kuvuga. Ayigenera amapile. Aravuga ati rero iyi ndangururamajwi yanjye ntabwo izigera ivuga batabanje gushiramo ipile. Ayigenera umugozi uvana amajwi hano ikajyana muri kamera. So rero impamvu twebwe dukeneye Imana mu buzima bwacu ni ukugira tube complete, twuzure. Kuko tudafite Imana, kuko iyi microphone idafite nyiri kuyikoresha ntabwo yabiri kuvuga. Aka kanya iyi microphone iri kuvuga kubera ko nyifite, kubera ko twashizemo ipire, kubera ko twayicometse kuri kamera. Ariko twebwe tubaye tudahari iyi microphone yavuga? Ntabwo yavuga. So rero dukeneye Imana mu buzima bwacu kugira tube complete, twuzure, dukore iby'Imana itwifuzaho. Uri kubyumva? Aha, mbere na mbere icyo Imana itwifuzaho nico irico ku buzima bwacu. Ako kantu uri kukumva neza? Icyo twifuzaho, irifuza ko twebwe tuba icyo yo irico mu buzima bwacu. Ntabwo Imana yaturemye just for granted kugira gutyo gusa ngo tugende ngo turye turyame birangire. No, yaturemye kugira tugaragare mu ishusho ryayo. Ariyo mpamvu tuvuga ko Imana yaturemye mu ishusho ryayo. One, urukundo, kuko Imana ni urukundo. Imana yaturemye kugira tugire urukundo. Mama Fabu, aka kanya turi kuganira dukuyemo urukundo, njye nawe twaba twicaranye hano? Ntabwo twatwicaranye. Aha, nico rero Imana itwifuzaho. Icyo Imana itwifuzaho, ariko abantu benshi ntabwo icyo Imana ibifuzaho ari cyo bakora. I will tell you kubera iki rero batabikora. Icyo ni cyose twakabwiye wenda abakunzi ba Alpha TV show badukurikira, nangwa tukanababaza kubera iki. Comment zabo turazikeneye cyane. Kubera iki Imana ari urukundo, kandi natwe tugomba kuba mu buzima, kuba ico irico mu buzima bwacu. Icya mbere ikeneye ko tuba urukundo. Icya kabiri urakizi? Imana ni nyiri imbabazi. Idukeneyeho urukundo, inadukeneyeho imbabazi. Uri kunyumva? Icya gatatu idukeneyeho ubukiranutsi. ugeze kuri twebwe. Dukeneyeho ubukiranutsi. Kandi iki kiganiro tugikora ushaka ko utaruhari, ushaka no kuba utaragikurikiranye, ariko waragikurikiranye. Ukuntu umuntu, ariko ubundi kankubwire, abantu baramutse bemeye ko ari abakiranutsi, ukagenda uzingura umukiranutsi, ukagenda uzi ngo Imana ni urukundo, nawe ugomba kuba urukundo, ni ukuri ubundi twakagombye kubaho neza. Nta n'ikibazo umuntu yakagombye kugirana na mugenzi we. Exactly. Ariko abantu ntabwo, kubera ko nibyo twavuze, amadini ni menshi anasenga n'abantu buze yo basenga, ariko ntabwo abantu ari abakiranutsi, ntabwo abantu ari abanyebambe, ntabwo ari abanyarukundo. Reka nkubwire impamvu uri kwibaza ibyo bibazo, ukumva hari umwanya utari kubonamo igisubizo.
reka njyewe nguhe ahantu numva ko hari urufunguzo cyangwa se ahantu bipfundikiye, urumva ariho hantu hashobora gutuma twibaza ibibazo byinshi. Abantu benshi bari kudukurikirana kuri Rifa TV show, reka mbanze kuhanza mbashimire. Wowe wakoze subscribe, Imana iguhe umugisha cyane. Like, comment yawe turayikeneye cyane. Nawe utarabikora reka ubikore kugira reka nkubyize ukuri. Rifa TV show ntabwo dukeneye inkunga y'amafaranga yanyu. Ntabwo twe turi babandi bababyira ati ngo muduhe inkunga oya. Twebwe dukeneye ko mudusapotinga, mu kudushigikira, mu kutwereka ko turi kumwe, ndetse n'ibyo turi kubaganiriza n'uyu mwanya tuba twafashe hano mutwereke ko ari uw'agaciro, ndetse mutubwire uko mubyumva, kuko twebwe turi hano kugira dutange topic, namwe mutubwire uko mubyumva. Jya kuri comment utubwire nawe uko ubyumva. So reka nkomeze. Imana yaremye isi n'ijuru. Kwanza ubundi ijuru ryari ririho, irema isi iremana ubwiza nk'ubu ngubu tuyibayemo. Njye nibyo njya nkunda kubwira abantu, I swear to God, iyi si ni nziza. Iyi si nta n'ikintu na kimwe cyiza kizaruta iyi si. Isi ni nziza, irimo amazi, irimo ibiyaga, akayaga, akazuba, imbeho, imbuto, ibintu byose Imana yarabiremye kandi yabiremanye ubwiza budasanzwe. Uzi isi ikubereye nziza? Ni nziza. Uzi kutazajya mu ijuru? Ntabwo wazajya. Ase ubundi iryo juru ukeneye kujyamo riruti isi ubayemo ni iriya. Nimwumva umuhungu wanyu isi yamubereye nziza ni uburyohe. Njyewe isi reka mubyize ukuri. Mama Fa, urabona hari igihe tuba mu bibazo, mu byago, sibyo? Man, ubuzima bukagukaraga ariko ukabwitiranya n'isi. Cyakoze isi yo nta naho ihuriye n'ibibazo byawe. Isi nta naho ihuriye rwose. Isi ni isi, ntuyigore, yo irahari. Kandi isi ni igikoresho cyacu. Buriya niryo banga twe tutarasobanukirwa. Isi ni igikoresho cyacu, ni ubuturo bwacu, ni ahantu Imana yaturemeye heza, irahadushira kugira tuhabemo kandi tubahemo neza. Ahubwo rero sasa ikibazo ni iki? Wowe wahisemo kuba muri iyi si gute? Nayisanze wa neza cyangwa wa nabi? Nisanze ndi kwisi. Uri kwisi. Ariko ngiyewe Rifa TV show nigeze gukora ikiganiro nganiriza abantu ukuntu umuntu agomba kuba muri iyi si yishimye. Of course. Yes. That is it. Yes. Ariko ibibazo ntabwo uzabibura. Ntabwo ibibazo bizaba. Amakuba ntabwo uzayabura. Ariko umenye kuri kwisi kandi ugomba kuyibaho neza. Wishimye. Enjoy yourself. Niko bivugira. Enjoy yourself kabisa. Ntihazagira ikintu kizakubuza kuko. So reka dukomeze kuri topic. Then abantu benshi bakomeje kwibaza ibintu, bahora bibaza ibintu uko bwira uko buca. Abantu baravuga ati kubera iki Imana itarimbuye Satani kandi ariyo yaremye byose, ifite ubushobozi n'imbaraga no kuba yagira iki, yarimbura ikibi kikagira iki, kikava mu bantu. Niba koko Imana yaradukunze ikaturemana urukundo, ikaturema mu ishusho yayo, kuki itarimbura Satani? Kuko Satani niwe mwanzi. Kandi reka nkubyize ukuri, hari ikintu nge navuze ati kizatungura abantu. Tuzatungurwa cyagiye twebwe wenda twimagine tutazi niba kizanabaho, ngo igihe cya nyuma ngo abantu tuzagenda tukabazwa ibyo twakoze. Benshi bazaba bazi ko urwitwazo bazitwaza Satani. Hari abantu bazaseba mu gihe bazajya kuvuga Satani akabigara amatereshwe. Sinkuzi nge sinigeze ngo twigeze duhura nge nawe, kuko even Satani nawe ari kurwana urugamba rwe, nkuko nawe umwana w'umuntu ugomba kurwana urugamba rwawe. Ibyo bintu bitatu nibyo narimo kubyira ko ari byo bintu bishobora gutuma umuntu first of all yisobanukirwa, yamara kwisobanukirwa akamenya n'ico Imana yifuza kuba cyo kuri we, then bikaba byamugeza
kumenya igituma cyangwa se kumenya impamvu Imana mu buzima bwe. So iyo utarasobanukirwa ibyo bintu bitatu biba bikigoranye yuko ushobora kumenya ko Imana igize iki ikenewe mu buzima bwawe. Akaye tutavuze ka gatatu urumva ko kuba uri umukiranutsi. Nshaka kukubaza ese koko bro uri umukiranutsi? njyewe Yego wowe. icyambere nshaka kukubwira, gukiranuka kuri mu buryo butandukanye, kuko buri muntu yumva ijambo gukiranuka akakumva mu buryo bwe bitewe na desire cyangwa se desire, ibyifuzo bye, niko ko we yumva ko akiranutse cyangwa se atakiranutse. Kwakagombye kuba ari kumwe, ariko abantu tukumva mu gutandukanye. Bon, first of all, ngewe ikintu nemera, reka bakunzi bari TV show muri kunkurikirana, ambajije ikibazo cyiza kigoye, ubu ndimo kumva ndi gutitira, numvishije n'ubukonje mu nda. But reka ngerageze kuvuga gukiranuka kwanjye. Icyambere ngewe nzi cyane ku isi, iyi si dutuyemo nta mukiranutsi uhari, ariko tugerageza kujya mu nzira yo gukiranuka, kuko uramutse uvuze ko kuri iyi si hari umuntu w'umukiranutsi, nshuti yanjye, twaba tugiye kubeshanya, kuko na wa wundi wowe ubonaho icyitegererezo cyo kuba ari umukiranutsi, end of the day ujya gusanga ahubwo ari we yari mubi cyane kuruta abandi. Mamikoro nta kibazo, twakomeje. Guys, wowe nungira kuri umukiranutsi 100%, shange ndayamanika. Guys, ikiganiro duhite tugisoreza hano. uyu mutipe ngo ni Bruce, ntago ikiganiro nakoze ubushize yakirebye, yaje kuri kamera atarakirebye. Wowe njyewe reka mugire gukiranuka kwanjye, none nawe ubone kuvuga uko mu kiganiro. Impamvu nashaka kukumva nuko umbwiye ngo nta mukiranutsi ubaho, umbwiye ngo nta mukiranutsi ubaho, nta n'umuntu wazajya mu ijuru, ubwo nta n'ibyaba ari hari. Wait gato, ubundi iryo juru uri kuvuga, ni irihe juru? Ni ijuru ry'abera ririki ijuru ry'abera ribahe nyuma. Ubundi ngitaye kamubwira iyi si turimo yayindi wavuze ngo ni nziza ukuntu izashira ije. umva ukuntu biri tubwira, uzi imyaka, uretse gato, uzi imyaka ayo magambo yavuzwe ukuntu ingana. N'uyu munsi urayivuga, n'abazaza n'ibisekuruza kuku bizaza byose bivuga iryo jambo. urayemera Bibiliya? Yewe reka nkubyize ukuri, Biblia iravuga ati ngo hagati y'urupfu n'ubugingo biri hagati y'iki y'akarimi kawe. Kandi the way usoma Bibiliya ugasesengura Bibiliya, nibyo bikugenera n'urugero ngiye kuguha, sibyo? Ngishobora kuba nemera Bibiliya. Reka abakunzi ba Lifa TV show mbanze ngewe mbabyira gastori kagufi, sibyo? Kugira ikibazo ambajije nkimusubize binyuze muri ako gastori. So yari story y'umugabo wari ufite umuryango, ufite abana 7 n'umugore, arangije amapfa aratera. Umugabo arwana urugamba rwose rwo kugira abesheho abana biwe n'umuryango we, biranga. Abana batangira kumupfiraho umwe ku wundi kubera inzara. Abana bamaze kumurangirana, bigeraho n'umugore we aramuta aragenda. Umugabo nibwo yaje guhura n'umugenzi mu nzira, aramubwira ati urizera Bibiliya? Umugabo ati nge nasomye Bibiliya, ariko ukwizera kwe nyine urumva niko yakomeje kugenderaho, ko Imana iri bumutabare, iri bukora ikiri uri bubigenze neza. Uri kumva? Birangira muri ibyo bihe bikomeye yaje gutera Imana umugongo, niyo Bibiliya ntigere yongera kuyizera. So finally yaje kongera kugaruka kuri rya jambo n'ubundi bamubajije, ete se Bibiliya urayizera? Nawe ubwe nyuma ku munota wa nyuma yongera yibaza rya jambo, ese koko Bibiliya ndayizera? Muri we yumva yizeye Bibiliya, aravuga ati Imana kuko nkwizeye nubwo ibi byose biba byambayeho. Uri kumva?
kandi nkaba nizera ko ijambo ryawe ariko kuri, kandi binyuze mu ijambo ryawe ariho igitangaza gikorerwa, sibyo? Wa mugabo aravuga ati ngiye gusoma Bibiliya, icyo ijambo ryawe riri bumbwire nico ndi buhite nkora, kuko ijambo ryawe ari ukuri kandi ukuri kutavuguruzwa. Ijambo rya nyine kwizera Bibiliya mu buryo nyine bundi turi buze kuvugaho mu kanya kugira dusoze ikiganiro, sibyo? Wa mugabo afata Bibiliya arahumiriza aravuga ati data, iri jambo ni iryawe, ryahumukiwemo n'umwuka wera, ryanditswe mu kuri, kandi avuga amagambo menshi yo kwizera, arayatura avuga ati ngiye gusoma ijambo ryawe, icyo riri buvuge ku bugingo bwanjye nico ngico. Umugabo afunura Bibiliya, arangije agwa ku murongo uvuga ati ngo maze Yuda ariyahura. Yose ikintu umugabo yakoze, yizeye Bibiliya, yizera ijambo ry'Imana, yakoze icyo Imana ivuga, maze nawe ariyahura. So uri kumva kwizera Bibiliya, ikibazo mbajije nibyo nakubwiye n'umwami Salomo, sibyo? Imana yakunze iramwishimira, yasabye abami, bari abami niba atari bangaye, uwo mugani ndumva ntawibuka neza ariko ndabyibuka ko biri no muri Bible. Yasabye abami bayisaba icyo ushaka cyose, abami basaba ubukire, abami basaba kuyobora, ariko umwami Salomo aramubwira ati data, n'umubwenge umpe n'ubushishozi. Turi kumva gukiranuka rero. Sasa ngewe nari nshatse kuvuga nuko rero twumvikane, abanyarwanda, abanyarwandakazi bakunzi barifata ivisho, ngewe ngiye kuvuga uburyo bwanjye. Icyambere ntago nizera ko abantu nta nubwo ari kubyizera, ngewe biri mu mahame yanjye yuko nta mukiranutsi uba ku isi, kubera ko iyo tuvuze umukiranutsi ni umuntu udashobora kuba yakora icyaha, kandi numbwira ko kuri iyi si hari umuntu ubaho udakora icyaha, tuti yanjye never. Ahubwo gukiranuka rero, sasa aha niho ngiye kuvuga. Gukiranuka kwanjye ngewe numva ni cyagiye wakoze icyaha, yaba ari ku giti cyawe, yaba ari kundi muntu, sibyo? Wamukoreye icyaha, wamututse, wamwibye, wamubabaje, wamuhemukiye, wowe ugakiranuka, ukemera umutimanama wawe ukagukoraho, ukumva ko ibyo wakoze bitari bikwiriye mugenzi wawe, ukamukiranukira, ukamucira bugufi, ukagenda ukamusaba imbabazi, ukamubwira ati mwene data, narakubabaje cyangwa se nakubabaje, koko ndi kumva umutimanama wanjye uri kuncira imanza, wambabarira, ukaba umukiranukiye muri ubwo buryo. Niko gukiranuka kuri iyi si guhari ngewe numva. Icya kabiri ni igihe wewe ubwawe buretse gato wakoze icyaha, buretse Shati zari TV akanyibagize, mureke mbabwire mwijuru, umva nkubwire ukuntu Bibiliya itubwira. Niba usoma Bibiliya, icyo namaze kubona cyo, waje hano ufite gahunda y'ibiganiro wumvishije, uje kunyibeza ko nta mukiranutsi wawe, waracyumvishe. Nta biganiro ndikubwira experience iri muri usoma Bibiliya, kandi ushivuga ibintu bya Bibiliya urabisoma. Umva ukuntu Bibiliya itubwira. Bibiliya iratubwira ngo mu ijuru hazajyayo umuntu udafite ikizinga, sibyo? Cyangwa umunkanyari, ubwo ni umuntu utagira icyaha. Reka nangize, niko Bibiliya ivuga. Ndakubaza ikibazo kiri aho ngaho. Yego, kimbaze. Niko Bibiliya ivuga. Twebwe nk'abakristo, abayisilamu n'abakatolike, sibyo? Twese tuzi ikintu kimwe. Iyo umuntu arwaye, arembye, hari abazana pasiteri, sibyo? Hari abazana padiri, hari n'abazana umushehe. Ibyo byiciro bitatu. Uriya muntu uri mu marembera bakaza kumwatuza no gusaba imbabazi, sibyo? Nukubera iki ibyo bintu bikorwa? Ibinyoma. Reka mbikubwire, untega amatwi tujyana neza. Nimba warabayeho Bruce muri ubu buzima, Mama Fa, tega nkubwire, ukimbaze, reka ngusobanurire. Umukiranutsi, Ngende umukiranutsi. Ntabwo Umva
nkubwire nta muntu ikintu urengera uhemukira nta oya kizinga na tega amatwi nkubwire tega amatwi nkubwire ndi umukiranutsi ariko utarigize umukiranutsi njye ntabwo nabyihaye urumva utarigize ntabwo nabyigize ntabwo njye nabaye umukiranutsi ngo nze ngo nidumbukize ngo mpite mvuga ngo mu mafabu ngo njye mbaye umukiranutsi no ntabwo ari njye wabyigize uzi umuntu wagize umukiranutsi ni Kristo kuko nawe ari umukiranutsi nyiranuka kubera Kristo niba utizera Kristo ubundi nkubaze uzi Kristo ubundi ikintu cyazanye Yesu urakizi icyamuzanye nanjye icyo nicyo kibazo nanjye kukubaza batubwire niki cyamuzanye Yesu Kristo yaje ku isi aje gukora iki nanjye icyo kintu ndashaka nyikubaze ukinsubize reka nkubwire reka ngigusubize kuko njyewe ndakizi neza kubera ko nabaye n'umukiranutsi haba umukiranutsi kubwe ngiye ndi umuntu ushobora guhagarara hano mu isi n'amaguru yanjye abiri ngahamya ko ndi umukiranutsi none reka mbikubwira ikintu Kristo yazanye Kristo ni cyamuzanye no kugira ngo nyiranuke uti wakiranutse uti Kristo aza yaje mu isi untega amatwi iki kiganiro naragitanze ariko sinzi impamvu utacyumvishije wowe vuga mbwira ngewe amaze kuza n'abanyarwanda bari kutwumva wahoze utubwira ngo Yesu niwe wari uri mu ijuru ibintu byaremwe nawe yarabiremye siko wavuze byari nubizi kuki yaje mu isi akajya mu nda ya Mariya kandi Yesu zikabaga mu ijuru ari Imana araza reka ndeke kubikubaza ibi ntangiye kukugora sibyo reka ngusobanurire sobanurire n'abakunzi badukurikiranye araza sibyo amaze kuza ajya mu nda ya Mariya ibintu n'ibintu bikomeye n'abantu bize bakaminuza ntago babizi araza ajya mu nda ya Mariya Mariya yaramutwita yamutwisa amezi 9 nkayo tuvukira rero Yesu agiye kuvuka nshuti yanjye wibaze ko Yesu yaje ari Imana kandi yavuye mu ijoro ari umuntu mukuru wakoze ibintu ibyo yakoze araza abagahinje umuntu Yesu uwo yaraje kuvukira ni wowe ivuko ryawe turagenda noneho Yesu icyo ashaka kubwira kugira ngo tube abakiranutsi Yesu aza muri izi imirimo yakoze gora ku myaka 12 yigisha ajya mu nsengero yirukana abadayimoni urabizi ira mirimo yakoze Yesu uzi ko yavuye mu isi nta n'icyaha akoze ntacyo bavuga yigeze akora ubundi nitwe yakoreraga twebwe Yesu agiye gusenga amasengesho y'imisi 40 ajya mu butayu Satani agiye kumugeragerezayo urumva aravuga ati niba uri umwana w'Imana hindura ibuye niba uri umwana w'Imana uri ritaje wikubite hasi urumva Yesu aramaze imisi 40 ubundi Yesu yasengaga yari umunyabyaha yasabaga ibiryo Imana Yesu yasengeraga iki tuvugisha ukuri guys mutubwire Yesu yasengeraga iki turasire ku ntego utubwire ikintu Yesu yasengeraga ikintu Yesu yasengeraga yasengeraga twebwe tuzamwizera abazamwizera ariko turashaka kutubwire dukomeze abakunzi bari fativisho dushaka kumva icyazanye Yesu dukomeze ndimo ndakubwira kugira ngo nkumvane hasi ararangije ageze muri cya gihe cyo kugira ngo Yesu ajye kubambwa urabizi byabaye mu gashyamba k'Igetsemani ibyo byose abantu basoma Bibiliya murabizi Yesu igihe kirageza agiye ku musaraba niho tugeze ngiye kugera ku ngingo y'icyazanye Yesu yaje gucungura umuntu no twatanze ikiganiro ukuntu twavuze twanduye ntago wabyumvishije ubundi twavuze turi abanyabyaha twanduye tukura dukora imirimo mu rusengero ariko twanduye ariko ntago baba bazi ngo bariyejeje pasiteri y'abasengero bariyeze siko bimeze Yesu ikintu cyamuzanye rero yaje gucungura inyoko muntu ubundi Yesu yaje gucungura umuntu wese uri kumva niyo mpamvu yagiye ku musaraba reka nkubwire aka kantu kumve ndashaka kugira ngo nkubwire icyazanye Yesu n'ikintu cyatumye twe tuba abakiranutse Yesu akiri ku musaraba rero ibya cya gisambo simbivuga urabizi ibisambo bibiri kimwe uburyo ikindi bumoso kimwe uzi ko cyababariwe ikindi yes ibyo urabizi twarabisana ibyo simbivuga reka nkubwire akantu gato kari ukumenyesha impamvu umuntu aba umukiranutse Yesu yageze ku musaraba ageze ku musaraba aravuga ati abadata ako data umbase yaravuze reka mbikubwire ibyo reka mbabyize ukuri ibyari birangiye buriya ikintu cyitwa iyobokamana cyangwa se imyemerere iratandukanye kuko nanjye ndabaha version yanjye inatandukanye n'iyiwe turayumva twagiye noneho umbase Yesu amaze kugera ku musaraba yaravuze ngo aba data
yabwiye se aravuga ati data niki kikundekesheje urumva uzi ikintu cyari kirimo kubaho ngaho ni akarasisi sasa imana yateye umugongo Yesu nagongeye kumureba iraduhindukira twebwe abanyamahanga babi babandi barudubu umva nkubwirira hano twabire abakiranutsi uzi ikintu bita gukora mutation iyo umuntu akoze mutation sibyo njyewe mfite imodoka yanjye tujye ku modoka rungiye kwikugurisha kugira ngo ibi yawe nuko tuza tukajya kwa noteri tugakora mutation akayikwandika imodoka igahita iba iyawe ukama amafaranga tugakora mutation none mva hano twabereye abakiranutsi aho muhumve guys twabereye abakiranutsi Yesu yarari ku musaraba twakoze mutation Yesu yatwaye ibyaha byacu byose nubwo abantu muvuga ngo muri abanyabyaha ariko mujye mubyishiraho bizabahitana noneho Yesu umuntu uhakana uvuga ngo ni umunyabyaha ntago yemera ikintu cyazanye Yesu nta cyemera noneho Yesu ajya ku musaraba uri kumva ageze ku musaraba cyagiye avuga ngo byose birarangiye yarapfira umunyabyaha byose byaha byose mwirirwa mwatura kwa pasiteri n'Imana ibyo byose nibyo Yesu byamukubise ku musaraba urikumva aho hantu ku musaraba ko karasisi kabaye niho twakoze mutation umuntu byizera wenyine ubundi kugira ngo ujye mu ijuru nta n'ikindi bisaba ni ukwizera gusa umuntu utazizera ntazajyayo ibyo mbikubwira si ukubera gukora cyane si ukubera kubuzi kuvuga neza si ukubera kubuzi no kwitwara ari kugenda gake no ni ukwizera gusa umuntu utazizera ibintu Yesu byamuzanye ku musaraba nta juru azajya mu mbibabwiza ukuri nawe ubyumve Yesu amaze ku musaraba tumaze gukora mutation twebwe niho twahise tuba abakiranutsi iyo nkubwira ngo ndi umukiranutsi aho niho nabereye umukiranutsi niba tugura imodoka igahita ikwandikwaho nanga umugore n'umugabo umukobwa n'umuhungu iyo bagiye mu murenge bese kanwaza umuntu umugore burya baba bakoze sex hari kwa noza kwa gitifu kuki bahita bavuga ngo ni umugore n'umugabo na magambo sibyo gitifu avuga afata kwibendera akavuga ati njyewe ububasha mpabwa na leta ndabasezeranyije kanaka ubaye umugabo wa kanaka ubaye umugore sete b'abagore bavuga umurenge w'abagore nimutabyizera guys cha muzakomeza mugena n'ibyaha muruhe muvuge ngo Yesu ngo abantu bavuga ngo yarabirangije pe yarabirangije twebwe nta byaha tugendana Yesu yarabipfiriye umuntu uvuga ko afite ibyaha sibyo ntabwo Yesu yamupfiriye ubwo mo yapfiriye ntari naho ngaho rero nkubwira twabaye abakiranutsi n'abantu bagenda bavuga ngo ntago ari abakiranutsi barimo kwita Imana intuzi niba bita ubwo Imana nyabinyoma kandi ikindi cya kabiri baravuga ngo mu ijuru hazajya umuntu utagira umunkanyari nango icyana kimwe kandi twebwe uravuga ngo turabera ngo ababera ngo niba Imana yishimira izabishimira gute mutarabera mutarabakiranutsi ibyo ni byo nakubwira ganshuti yanjye kugusobanurira umukiranutsi n'abatari barabyumshe babyumve neza tugomba kuba muri iyi si ubundi turabakiranutsi ubwo utari umukiranutsi ni umunyabyaha ni ibintu bibiri umunyabyaha umukiranutsi noneho wowe watubwiye ko nawe ufite kwizera kwawe ko gukiranuka kwawe ngaho ukwanjye ndagukomeje ngo tubwire ukwawe yes bakuzi barifata ibisho turabakunda impamvu turi hano nuko tubakunda impamvu turi hano nuko tubahaye attention yacu impamvu ko turi hano nukugira tuganire namwe bino turi kuganira ntago ari ibyanjye ntago ari byiwe ntago ari bya Rifa studio gusa cyangwa se Rifa TV show ni ibyanyu mwebwe muri kudukurikirana so amagambo Mama Faba tubye ni meza cyane nta nico ngiye kuyagabanyaho ariko ngiye ngiye kubivuga mu buryo bwanjye ntago ngiye kuyakuraho kuko avuza ibintu bya nyabyo ari nabyo ariko buriya abantu twese ahantu dutandukanira ni mu buryo dusesengura cyangwa se dutangamo message yacu ugiye mvuga ko mission yawe kuri Yesu Kristo icyazanye Yesu Kristo ntago ngewe nkemera icyo ngicyo cyawe ngewe nje kuyanjye kuko ntago twaje kubabarirwa ibyaha byacu reka nta byaha twigeze tunababarirwa ahubwo icyazanye Yesu Kristo ndaje nkibabwire mbabyire n'uburyo twebwe duhanagurwa ibyaha byacu abantu bazi ko iyo ugiye kubatizwa kwemera ukavuka bwa kabiri mafa ngewe narabatijwe uri ibyaha bibanuka uwo munsi nyene nahise nkora triple y'ibyaha byose nakoraga mvuye mu mazi
so means ntabwo ibi ngibi twebwe twigishwa bon it depend n'uburyo ubundi niryo ijambo rikomeye kuko ndaza kukubwira resource y'iryo jambo sibyo. One, Imana yaremye umuntu imurema mu ishusho ikunze, urukumva, imurema mu ishusho ritandukanye n'ishusho ry'abamarayika. Abamarayika ni umwuka, urukumva, ariko twebwe twaremwe mu kintu gifatika kigaragara, duhabwa physical appearance nziza, urukumva. Irema Adamu ari igisore cy'ibiganguzo, reka dufate umusore muremure, gasore keza nkanjye hano, urumva. Njye ndabizi ko ndi umusore mwiza, ndayifite imigango, mfite ibigango. Ndebera ko se waretse kunsebya imbere ya kamera, aka kananu kanjye utuntu two dutaye tugezweho, dutaye français, kandi ndabizi ari abantu bari bwandike comment musige na nimero zanyu. So icyo nshatse kuvuga, Imana yaremye umuntu imukunze, imuremana ubuhanga budasanzwe, imuremana ubwenge, urukumva, imuha physical appearance nziza nk'iyanjye, imuremera isi ikintu itigeze iha abamarayika, imbuto nziza, amazi, amafi, ibinyugunyugu bifite amabara atandukanye, imuha ubusitani bwiza abamarayika batigeze bagira, urikumva. So ifata umuntu imuraga iby'isi byose, turi kumwe. Imaze kumuraga iby'isi byose, abamarayika tuzi ko muri story umumarayika wa mbere ariya bamwita nde, Satani, Lucifer, yari umumarayika ukomeye, yari umuki harya, yari umuririmbyi w'umuki, comment on appelle ça, bize mu gifaransa tukugereza kubikurura mu cyongereza cyangwa se mu kinyarwanda biri kwanga kuza. Hari ubwoko bubiri bw'abaririmbyi bahamya nukuramya no gutazira, urukumva, something like that. Okay, ababizi bahita babyumva cyane, urumva. So then yitegereje uburyo ki Imana yaremye umwana w'umuntu igira jalousie, uvuga ati ni gute urema umwana w'umuntu ukamuturutisha twebwe ukamuha so Satani ashaka kwereka ko Imana iri wrong, urukumva. Buriya Satani ntabwo ngo urabona ngo Satani ngo yashatse ngo gufata umwanya w'Imana. Wowe urinde wafata umwanya w'Imana? Satani yashatse kurwana umwana w'umuntu kubera ishari ryo kubona uburyo ki umwana w'umuntu ahawe ububasha n'imbaraga n'ubwiza bungana n'Imana, urukumva. Noneho ikintu cyababaje Satani cyane ni uburyo ki Imana yaremyemo umuntu imuha umutima n'ubwonko abamarayika badafiteho access. Ni ukuvuga yaramuremye imushiraho GPS yayo, urukumva, ishiraho connection yiwe n'Imana en direct. Wumva ko kantu Imana yaremye umuntu imuha kwihuza n'Imana biri direct, urukumva, kuko Imana yonyine niyo ifite ubushobozi bwo kureba ikiri mu mutima wawe n'ikiri mu bwonko bwawe, urukunyumva. So bivuze ati dufite communication iri direct n'Imana, mu gihe twebwe twabaye abakiranutsi. Banza gato byumve, urukumva. Uri gushaka telefone turi mu kiganiro, urukumva. So ngiye kugenda rero ninjira ubwina, niba ari kwinjira ubwina, urukumva. Satani arababara, niko gushaka kumera nkaho ari gupingana n'Imana, urumva. So Satani niwe yagumutse agumura abandi bamarayika bo bimanura, ntago bigeze barwana na marayika Gabriel, nibo ubwabo bamanutse,
bava mu ijuru kandi ntago bavuye kuko tuzi ngo satani ngo atuye munsi mu ndiba y'iki. Satani is a spirit, ni umwuka nk'Imana, uri kumva, akoresha umwuka nk'uko n'Imana ikoresha umwuka, kuko ntago ari ibintu bigaragara. Buriya twebwe abantu nitwe dufite valeur kuko tugaragara, inyamaswa iki, amafi, ibintu bifatika, uri kumva. So satani n'Imana cyangwa se n'imyuka myiza n'imyuka mibi yose ni ntuza, ni ibintu by'umwuka bitagaragara, uri kumva. Ndashaka ndakigiraho buretse abantu bakomeze kutwumva. So after that satani niho yasezeraniye Imana ko agiye kuzangiriza umwana w'umuntu paka Imana igeze ahantu ikumva ko bikwiriye ko buriya Imana na satani ni ibintu bibiri bifite ububasha n'ubushobozi ariko busumbana. Ni nko gufata mwarimu na directeur w'ikigo, uri kumva, na mwarimu ku munyeshuri, no ku munyeshuri ntaho bihuriye. So rero ariko satani nawe afite ububasha n'amayeri na strategy akoresha kugira arwanye ababaza Imana, ayereke ko yibeshe mu guha ububasha n'ubushobozi umwana w'umuntu, uri kunyumva. Ndaguha urugero, umugani wa bamwita ndembe, wa mugabo warwaye imibembe n'amano, urumva. Uriya mugani ku bantu b'abanyabwenge duhita tubona reality iri hagati ya satani n'Imana, kuko Imana na satani bagirana connection, contact, uri kumva. Namani yarwaye ibibembe, Yobu iwe yarwaye ubushita umubiri wose urajya. Ndi kuvuga Yobu kuko niwe satani yagizeho ibigeragezo, uri kumva. So kuko baravuganya ati ngewe mumpe nkwereke utuntu nikorera, nkwereke utumaniyeri twanjye, ibyo wowe wivugisha ati ngo arakugamburukira ngo aragukunda, waribeshe, uri kumva. So niyo ntambara n'uyu munsi tugikomeza kurwana nayo, uri kumva. So rero Yesu Kristo yaje gute? Hari Adamu wa mbere, Adamu waremwe n'ubwiza bw'Imana, avukana aremwa niyo elegance, ubwo bwiyumve n'ubwibone, uri kumva. Adamu wa mbere ndamuzi, ni ikiremwa cya mbere Imana yaremye, aricyo of course. Adamu wa kabiri ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni veso. Buretse gato habayeho ibihe byinshi bitandukanye bya Sodoma na Gomora, abana b'abantu rwose barirara, bibagira Imana, bibagira ko iyo Mana ari igomba kuba mu buzima bwabo. Habaye igihe cyo kwa Yona, uri kumva. Ibyo byose ni ibihe satani yarwanyaga umwana w'umuntu kugira ababaza Imana, Imana ikarimbura, ikica, uri kumva, ikica cya kiremwa we yo yikundira. Satani akicara akidabagiza akamubwira ati wabonye se, uri kubona utumaniyeri twanjye. So Yesu Kristo rero mission yamuzanye, misiyo yazanye Yesu Kristo ni misiyo ivuga ati nje kongera kuguhuza n'Imana yawe en direct. Tubwire ahantu ukurikiraniye ukuntu wowe ubyizera Yesu yaduhuje. Ndaje mbikubwira. Umwana wawe uramubyaye, sibyo? Uramureze mu bwana bwe, mu buto bwe, paka mu myaka 20. Uri kumva ufite uburyo ki wamutoje n'uburere wamuhaye. Hari n'ibyiza uri kumwifuriza, uri gukora kugira, urumva, uri gukora kugira umusigira ibyo bisigi, iyo minane, ayo masambu n'ibiki bizamufashe mu buzima bwiwe bw'ahazaza, nawe azabirage abana biwe aribo buzukuru bawe. Uri kumva wowe ufite plan y'igihe kirekire. None umwana wawe nyuma y'imyaka 25 akubitanye na Brahma w'umupagani, atangiye kumukubita byeri, atangiye kumukubita itabi, uri kumva, atangiye kumutwara mu buraya, uri kumva. So nukuvuga hari umuntu uje akambura ya authority, uri kumva, ya autorité y'umwana n'umubyeyi. Buretse gato noneho wowe umubyeyi uri guhana umwana wawe, umwana ntashaka kumva kuko uri n'umubyeyi we, uri kunyumva. So bibaye ngombwa ko ujya kwifashisha umuturanyi, ati mfasha wa muntu we, genda
ungire inama uriya mwana wanjye yongere angarukire nk'umubyeyi we, kuko njyewe umubyeyi we mufitiye byinshi biruta biriya ari kubona aka kanya. umugani w'umwana w'icyangazi. kureba byakunaniye, uri kumva? si uko wananiwe kurera, kuko wowe ufite plani y'ubuzima bwinshi ku mwana wawe, ahubwo umwana wawe ari kuyobwa. n'ubu ntabwo ndumva ngo tuganirize Yesu Kristu yatuzaniye icyo twari twaramaze kwamburwa na Satani. Yatuzaniye Roho Mutagatifu, Holy Spirit, kuko Yohana Umubatiza we yavugaga ati njyewe mbabatirisha amazi, uri kumva, nk'ikimenyetso, ariko Yesu hari undi uzaza akababatirisha umwuka wera n'iki n'umuriro, fire. hanyuma uwo mwuka wera uri kurumva? n'amababa muzaguruka. wait gato. Mwuka wera tuvuga, njyewe mbijyanye mu mitekerereze yanjye, ntago ari mwuka wera ngo umwuka wera tutabonesha amaso. N'ubwenge. Yesu Kristo yatuzaniye ibintu bibiri, ubwenge n'ubushishozi bwo gushishoza tukamenya ati mama fa Yesu Kristo, reka ngutere story. Hari abantu dusoma inkuru na Bibiliya tukazisoma nabi, dushaka kwinezeza cyangwa se kwiruhura imitima yacu, kandi atari ko biri. Yesu Kristo impamvu yageragejwe na Satani bigakunda kandi ari we Mana, uri kumva, yarafite ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo, uri kumva, ariko ibyo ngibyo we arabufite ubwo bushobozi, ariko yashatse kubuduha twebwe mu bwenge n'ubushishozi. Satani yaje kugerageza Yesu Kristo, ikimenyetso kitwereka ko twebwe kuri Satani rwose turacyafite urugamba rukomeye. Niba Satani yaragerageje umwana w'Imana, wowe uri iki Satani atakugerageza? Ariko Imana cyangwa se Yesu Kristo yatweretse urugero rwiza rw'ubwenge n'ubushishozi. Twebwe dufite ububasha bwo kuba twahindura ibuye umugati. Imana ifite ububasha bwo gufata ibuye ikarihindura umugati. Siko bimeze? So noneho sasa ikintu kigiye kuba, kuki Yesu Kristo atabikoze kandi abifitiye ubwo bubasha? Kuki Yesu Kristo atamanutse muri etaje yikubite hasi kandi yari afite amababa, afite nizo spirit nizo mbaraga? Yashatse kwereka umwana w'umuntu ko ugomba gukora ibintu atari uko usunikirijwe, ahubwo ugomba kubikora kubera igihe cya nyaco gikwiriye cyo kubikora. Gira ubwenge, ugire n'ubushishozi. Aho ngaho uzaba uri kumwe n'iki? Na Mwuka Wera. Banzuhe ubwenge n'ubushishozi muri wewe, Mwuka Wera amanuke muri wowe. Haleluya, amen. So ngenda keka ko Yesu Kristo ntago yaje kugira atuba turi ibyaha byacu, yaje kuduha ubwenge n'ubushishozi. Kuko iyo umaze kumenya ubwenge n'ubushishozi, nibwo utangira kwitandukanya n'icyaha, nibwo utangira kuvuga ati iki ni icyaha. Njyewe ndi mu buriya kamutere studio, turi mu ntambara, kandi iyi ntambara ntabwo irangirira hano aka kanya. Uko no kwizera kwawe dusoze n'ikiganiro tubivugisha ukuri. Nimba ari uko kwizera kwawe ufite, ko kwizera ntabwo ari ko. Ikindi cya kabiri, niba ukibana n'ibyaha, ukigendana nabyo, ukirwa uzenda upfa ujya mu ijuru. Urumva? Sinzi ko n'ijuru uzarigeramo, kubera ko ntabwo wizera ikintu Yesu yakoze. Mu bantu yaje ko hari ibyaha ntabwo urimo. Njyewe kinunzi mama fa uzi icyaha icyo ari cyo? Icyaha ni ubugome. Ubugome ni iki? Reka dusoreze hano ikiganiro. Please wa muntu we warebye iki kiganiro cyacu, ntuzacikwe episode ya 2, kuko nibwo tugiye gusesenguramo ibintu byinshi cyane. Ariko umenye ko tugendane n'ikintu kimwe muri iki kiganiro twaganiriyemo, sibyo? Niba wumva kuri tayari ko Yesu Kristo yaje akabambirwa ibyaha byawe ukababarirwa, it's okay, hagarara muri urwo ruhande. Ariko niba wemera ko Yesu Kristo yatuzaniye Mwuka Wera kugira aduhe ubwenge n'ubushishozi, tumenye kurwana n'icyaha, nawe uhagarara aho ngaho. Noneho episode ya 2 tuzaguhitira muzahagarara hamwe muri aho habiri. Murakoze cyane. Hariya bavuga ngo nahagira iki? Nagaciye hose. Nakagaruka. Turabakunda, kura subscribe, like, share, comment. Guys, musharingi.
niba wumva ko hari ikintu ikiganiro cyagufashije na comment batugire na comment mutubwire aho muhagaze mutubwire ahantu muhagaze nuko ariko abantu benshi ntago bazemera ko ari abakiranutsi abanyabyaha